narabazirimo ubu tegereje kugera yo muri status ngomba kujya ariko mfite umuntu ngomba gushaka umugore abagore se ko bahari banyitwariye poro bari banwara niba gutwara ni banwara bakudutwara ni bande dore nigende abamugishije turi kwitra brague ndabagani rero nunza na muri amerika ndabage nuzaje nkubita ngo yewe ntabwo atanga nta muntu uje kubita undi nta muntu uje kubita undi ati yego akusha kugukora indi hoho ati ahubwo wenda ngiye nshobora kukuzana ntitwaje kuko nakuzanye kandi kubera ko mba nzanye n'abantu benshi ntabyitwaza nkajya nkutoteza nkabwo ati ntacyo umaze nyibana n'umugore nyine ubana n'umugore wagize turuma mu by'ukuri nabaga nava nk'ahangaha nkabaga nkava nk'hano Remera nkanda ngira Nyarutarama nkibaza ukuntu ngeze Nyarutarama ndi kugenda yego ndi kwerekeza Nyarutarama nkibaza ukuntu ngeze Nyarutarama none nkibaza ukuntu nagiye nambuka imihanda nimubona abantu babagongeye ku muhanda nimuka ngo ngura muntu n'indangara nibwo nahise mbibona niyo mpamvu navuze ngo gusara ni ibintu byoroshye uraho neza ubana natwe mu biganiro bitandukanye cyane cyane mu nkuru yanjye twizere ko umeze neza twizere ko buri kimwe cyose gikomeje kugenda neza mu buzima bwacu bwa buri munsi amahitamo yacu niyo ashushanya abo tuba amahitamo yacu niyo atugira icyo turi cyo uyu munsi birashoboka ko hari ibintu biri kukubaho bitari byiza muri uno munsi kubyemera nyine bizakugora kwemera ko amahitamo yawe ariyo yakugejeje aho ngaho bizakugora ariko nubyemera ukavuga uti amahitamo mabi nakoze niyo yatumye uyu munsi mpagarara aho mpagaze nicara aho nicaye ndahondi uyu munsi nubyemera ukamenya ko amahitamo wakoze mu myaka yashize mu minsi yashize ariyo ngaruka z'ibyo uri guhura nabyo uyu munsi uzamenye ko ari icyo gihe cyo gukira kwawe nicyo gihe cyo kugira ngo wumurwe ibikomere wiyomore ibikomere kuko nta wundi muntu uzakomora ibikomere mu gihe wowe utariyomora ibikomere bikuriho ibyo ngibyo rero niyo mpamvu dutangiye kino kiganiro tuvuga tuti amahitamo yacu amataringa amahitamo yacu ni kimwe mu bintu by'ingenzi tugomba kwitondera nujye gufata icyemezo cy'akazi ugiye gukora jya ubanza ugatekerezeho uvuga uti se mu by'ukuri sibye amafaranga bagiye kumpa mu by'ukuri ntabwo bizanyambura agaciro ntabwo bizanyambura amahoro nujye gushaka uvuga uti umuntu ugiye gushaka mu by'ukuri ntabwo azaba isereri kuri jyewe kurenza uko yaba umugisha kuri jyewe ibyo byose ubirebe n'ubundi icyo twita ama red flags cyangwa twatuntu nyine tukaba uti nyamara bino bintu bihagarika jya ubanza ubitekerezeho kabiri ni kaze mu kiganiro inkuru yanjye twicaye muri igasabo mu mahitamo meza cyane by'umwihariko ku bantu bakoresha ibikoresho byiza byo muri salo interior design my dear hano dufite salamanje nziza nshyashya nawe ubwawe ushobora kuza tugakorera iza fresh ubundi mba mpita cyane kureba nyine utuntu dushya twajemo aha ngaha twiza cyane ndabishya paul ibi warabisize arasa neza dufite ibikoresho byiza cyane abifuza interior design abifuza ibikoresho byo mu nzu ibyo ari byo byose duhamagare kuri 0788076689 muri igasabo showroom hano i Remera ndi kumwe na paul bamwe bati uyu musore ko ari mwiza nasomye ku manteri ndavuga ntoke none se nzanye Mr Rwanda hano nikopo bimeze bite meze neza ndashima imana ndakubwiye uyu musore ko ari mwiza ara atubamuma atabagabo barabuze ariko uyu nguyu we kuki ngore yamwitesheje nanjye nazisonyeze ku manteri igihe kiganiro kijyaho nubwo nahise mbibona ahubwo njye nahise mpamagarwa n'umuntu ubereza Cambodia atamwe ngo mbonye ikiganiro cyabo ni Aziya ni inshuti yanjye twarafati nahise mbwira ngo bumva ngo ubonye umugore ngo uragiye ni gute se kandi ngo mbonye ukambaza wakoze ikiganiro ngo cyane ngo mbaze guhita nisomera komanteri ngo abantu umuntu usabwa ngo mfite umwana wanjye ngo namugushyingira ndabaganika njyeho ndebera njyeho ndazisoma abandi ngo umuntu ngo mwandikire ndabaganika mwambabariye koko umuntu wagukunze se ko nubonye isaba gukunze ari benshi uzahita mute umuntu se kari ugira amahitamo ye ya mahitamo twavugaga umuntu agira amahitamo ye buriya
bose bashaka kuza bakubwira ngo aragukunda ariko ugasanga bagukunda bitandukanye nkuko hari abagiye babivuga hari umuntu mwambwiye ati arano bakubwiye kwa gukunda benshi akunyuze itonde harushaka kuza afite ikindi yishakira harushora kuza uko afite urwo rukundo nyakuri wowe nka nge si ntago ndo umwana pe ndo umwana umuntu wagukunda wabibona wabibona hari nushaka kuza kwesha amafaranga hari nushaka kuza adakwesha amafaranga byo biratandukanye ubuse ntabwo bari gukoresha amafaranga bati ngwe n'umusore wanje oya oya nk'umukecuru w'imyaka 40 n'ingahe 45 ntabwo kame maro ubwo hari uwamamagaye twavuganye amasarenga hafi amasabiri n'igice twavuganye amasabiri n'igice nduva twataye kuvugana saa 5 twasoje kuvugana hafi kugira saa 7 z'ijoro w'umukobwa numu mama afite imyaka 50 nta nubwo arashaka umugabo ari no hanze y'u Rwanda aranze u Rwanda yambwiye ko aba mu Busuwisi ari mu Busuwisi arambwira ati njyewe nabonye ikiganiro cyawe rwose nakishimiye tugana ibintu byinshi kandi ibintu byinshi ariko uri umuhungu ugira ibintu by'irari cyangwa se iki watumva ko ari urukundo ariko urumva nk'umuntu nk'uwo ubutarashaka umugabo urumva afite ukunda kuganiriza bitandukanye n'umuntu wubatse urumva we abakiri muri za situation z'ubukumi avuga sheribite ishano kuri kimana mu kiganza cyawe ati umugore ko arakwashije umutwe rero n'umuntu twavugaga duseka ati habuze gatoga ngabungaga nakora za afite imbaraga yarakorashe iyo turi kwiganirira cyakoze twagiye gusoza atambwira ngo rero wareka ngo ugurire akagazi ubwo bigubuze ibi ntabwo imeze neza ikankoreza 50 uri ugira uko wigenza kuko yambaje ati inzu yishyura ngo ndavuga inzu nyishyumba 30 ati se gazi ndavuga gazi 10 ngo akenga kamushyo 50 wose natugana gake hakavamo na gazi na gazi aba tutse tugana gake gake uzi ko ari abantu rero navuze ibintu bya gazi ngifungiye kuvuga ibintu bya gazi ndavuga ni uko kuri ndavuga ni njye navugishije ukuri ni kandi nibyo umunambwa ari umunamamagaye ari hanze amwe ngo urabeshya ntabwo abo udafite gaze icyo kigero kikijya washashe ashinzwe amasaha 3 ndabugana ingende mu rugo ashyira video ngo ngaho ucana gaze turebe umva gaze irimo iravuga yitemo nivuga ndabugana ngaho cyera cyo video cyo ndacana umva ntivuze yumva nivuze avuga ngo eh kuze kare byo koko yego ngo noneho ngo gaze kuva nujya aho yigura nangahe ni ndabugana mu rugendo rw'imota 6 ngo ngagende yigura tuvugana then tugura tugenda mvugana arayishyura ayishyura kuri telefone turi kuvugana ndonye ndayitura nijya mu rugo ngo zima mvuye ibintu mbikoze ngo ngewe najya ngo ndebe koko kutari kumbeye ndabugana ntabwo umuntu abeshyaga tubarashaka tuvugisha ukuri ati icya kiganiro nyumva numvisha uri kubeshya ariko mwise mbona ko ari ukuri ntabwo waba wavuze biriya ngo uvuge na gaze atari byo ndabona asanga akanya ko mpamagaye nzi ko ugiye kumbwira ibya gaze iki gicupa ndagitiye yego hari n'undi ndamumagaye ngo ujye kugura gaze ndabuga ni igihe gaze narayibonye ni ndayifite ngurira ikindi ariko gaze ndayifite urumva gaze urayibona ndabuga ni ndayifite narayiguze ndayifite harabura umugore rero umugore nawe agomba kuboneka wowe w'imyaka 50 se ntabwo byavamo erega buriya warasize nangiye kumubabaza buriya se gute urumva twabiganiriye mwabiganiriye ndabwiye ni nabaye nk'umuntu wivugira ni imana inyihereye umugore ni pone byaba byiza ntako se ni po ubu nzabyara kuko butubanye nabyara ndavuga nanjye icyo cyambabaza wakicwa n'agahinda ngiye na mfite umwana urumva wowe ukabura umwana atumva kuko ntakubabaza ndavuga niko ndize ko ari blague ngo ni blague rata ngo twitere blague ndavuga ni ariko ngiye mamya nashidikanya ko urukundo ntago reba imyaka yego urukundo ntago reba imyaka ushaka kugira gutyo ugasanga ushatse nk'imyaka 60 ariko namwemere oye kumwemeza wenda mu miryango niwe abo babibona nk'ikibazo ndetse n'abandi bantu b'inshuti zanjye bakavuga ati ndongo umuntu mukuru ikindi bagatabona ko nkurikiye amafaranga ko ibyo byose atavuga ati ni amafaranga akurikiye batabona ko ngiye nkurikiye amafaranga kandi mu by'ukuri wenda ngiye mu mutima wanjye atari nabyo ngendeyeho kandi n'uwo muntu nawe ubwo yatabona ko nkurikiye amafaranga agatebaza ko abakobwa beza bari Kigali neza ubu kuki njyamisemo ariko tujye tubwizanya ukuri none se niba hari icyo ashobora kuba afite abandi badafite kubera iki kandi kuko tujye no kureba no muri Kigali n'umukobwa agiye gukunda n'umusore akenshi nawe areba uko ahagaze umusore aramaze tufite iki rero umuntu akora ngo ufite iki umukobwa atakompara
cyase n'umusore agakompara kareba muri abantu muri batatu afite gatahitamo washaka guhitamo ntabwo bizakugora bizangora ariko none se bizangora impamvu bitazangora unamenya ntabwo ndagukunda bifitemo experience nini cyane ariko kwa ko hari ishuri nanyuzemo nzi ko nzajya amahitamo meza ikindi yego kumenya umuntu mugiye kubona biragoye buraga nyamaze kubona ikintu kimwe iyo ukunda n'umuntu mushaka kujya kubana mugakora ubukwe utaramumenya njye mamya nashidikanya ko urugo rutangwa n'Imana kugira urugo rwiza n'umugisha urugo rwiza n'itombo rubuguyeho kubera ko impamvu gaka ari tombora nuko umuntu mubana umuntu mushakanye umumenya ruko mubana ko karakterize kuko umuntu wa murarana mwirwa no munsi ku munsi uramumenya ariko umuntu muhura rimwe mu cyumweru rimwe mu mwaka rimwe meza ngahe ntago pfa kumumenya umuntu akwiruka njye ngo wamamagaye arambira ni ngo yo ngo nena kwikundinga ariko mu kigano bavuze ko nk'inzoga ndabuga ni none wagira ngo nzavuge ko nanywa inzoga ndabuga none se iyo niyo mba ntara bivuze none ibyo bintu icyo kintu ari kukimbazaho wari kumbaza ati ese inzoga nakubgani hoya urumva none nakumva nanywa inzoga ukaba wenda wankunze tukanda tukabana nyumukaza asanga none ndazimwe ntarabiguhisha ndabuga none ikiza ni ikihe umenye umuntu n'inzoga n'utazinga mukabana aho kuba n'umuntu wakwiyorobetse wakubeye no kuba n'umuntu akubwije ukuri mbere yuko namubwira ko umukunda ubizi neza ukamuvugisha ubizi neza ikiza ni iki nta kindi kintu yasambaza ngo harya ufite imyaka ingahe ndamubwira ni ufite imyaka 32 ngo none se warize gutya ariko cyane hoya ngo none se ko ufite ubwenge ubundi kuki utakize ndamubwira ngo amahirwe ntabwo ari izindi nyoni amahirwe nyamanza asa izindi nyoni zose ndavuga ni ushobora kugira ubwenge ariko ukabura aho ubukoresha ukabura aho ubukoresha urumva ukajya n'ubumenyi ariko kubishyira mu bikorwa bikanga ndavuga ariko isaha n'isaha imana igeze igutera iteka mbese mbwira wenda famiye ya madamu ntabwo yigeze ibona ikiganiro ngo baguhamagare bo ntabwo babonye ikiganiro ntabwo ari ikiganiro niba nabisobanuye neza kuko wahoze ari madamu wanjye ntabwo bura ntakoresha facebook ntakoresha izo za snap ibiki mbese izi mbuga zose za instagram ibiki byose kuko n'umwuvuga se gute utabakoresha ibyo ngibyo ntabwo abikunda sinzi uko narimwe ku buryo atabona ikiganiro cyawe we barabimubwiye barabimubwiye bavuga ati runaka yakoze ikiganiro ahantu hari we urumva afite mashini ajya kuri mashini arakireba cyose arakirangiza arangira ngo ndimo ndareba iki yahise mpamagara kuri telefone ndi kure ikiganiro cyawe ndabwira ntago ari icyanjye ndabwira ni uwagikoze ni njyewe ariko si icyanjye ni icyanjye ni iki kiganiro ni ubuhamya bwanjye nakoze ntiyeke ndi kukibanira kubwira n'insoza ndabwira ngo naranyishe naranyica none yarahamagaye nakakwitaba wari ugifite ubwo se ko aguhonda no kuri telefone yarampamagaye umudamu njye abonye ikiganiro ndavuga ati none aranyisha arambambye ariko ufite ubwoba koko nari mfite ubwoba iyi nase ebana nase najya gutitira ndamutinya byatare abantu babyumve ntabwo ari depuresiyo yiwe mfite ahubwo nyine afite ukuntu avuga akamuhabura koko kandi si n'umuntu munini kare ubugabo si ubuturo arampamagara ngo nakirebye ikiganiro ndetse abantu bakibonye ute ngo mbabajwe n'ikintu kimwe ni uko yambwiye niko biri iki ngo ngize ngo zikongize ngo wagikore kuri bibisi ntabwo niba hariya nta kibazo abakanazemo tuvuga ati ngize ngo ni kuri bibisi wagiye niba ari aho ngaho ntacyo bitwaye numva natuje ngaho mbwira ngo ubu se shanga wajye ushaka abagore b'abanyasiporo ndavuga ngo ngeze amahirwe nabibona wenda nkava muri uru rwanda nkigendera nkaba nkunzeho ngo sinaguhaye amahoro se noneho numva tutangiye kuganira neza ndavugana ariko se ndetse tugasubirana ngo nde ariko umubwira ubwo wabimubwiye nyine bivuze bitewe urumva impamvu nabimubwiye harashize nk'iminsi itatu ikiganiro gisohotse nimaze guhamagarwa n'abantu benshi bangira inama benshi kuko impamvu wenda ndagaruka inyuma gato kuko impamvu ngewe ubwanjye umumama yarantegenge igisenyi umumama nawe yatandukanye n'umugabo yarantegeye biturutse ku kiganiro ndagaruka wenda impamvu umugore yagira amubwiye iryo jambo umumama hari umumama bita ngo Jeanne Gentille nawe afite agacano nyine ajya akora utugano two kwigisha kitwa ava mu byaha yarantegeye
ambwiye ati ndashaka kuganira nawe urumva ambwiye ati ndashaka kuganira nawe noneho amamagara nk'uyu munsi arambwiye ati ndavuga ati nacyo nzaza ngo aboneka ryari nejo nikanwereza iti abatanyereje 10,000 ndateganjayo ako nese mbanza kubwira sheri wanjye ubwo ni mama wanjye nyine ndavuga nti hari umuntu rero umumama amaze gucyana gutya yatandukanye n'umugabo ari gisenyano uta Brasili ngiye kumureba gutya na gutya ngo mugwe nashaka guteretana ndavuga sema ubu ngo burana ndu umwana koko na uranetesha ugakabya pe n'igihe ugabanya kunitesha ni sufite abuzukuru n'utetesha abuzukuru ngiye rwose nirwa ambwiye se kucyo bimbwiye urumva na commentaire nashyira eh nacyakoze biremewe da bandateze ngiye gisenyi mama turahura agenda nyicaza hano angurira ifi ambwiye ati nanye mfite cano ni wumva ushaka kuzaza hano gisenyi nzanye ngwe 100,000 ku kwezi ninda nacuruza ni wajya nuri muri aduka ryanje ugacuza nyima mfite utuntu twinshi nirukankamo urumva ushaka gucuruza uzajya ukura aho twawe ni gupfa kuba nyine ni nakonye ku kiganiro mita nkugirira icyizere mita nkugirira icyizere ni wumve ko nafashe 10,000 nkabyohereza nize yikuri buze nundi kiragubiragwe kuba wabokoreza umuntu itike naze sindi abantu wenda bari profile yanjye ifoto barayibona ndi gisenya abantu ifoto batabibona ko ndi gisenya abantu bari profile yanjye batabibona ndangije turagana mbwa ati rero komera rero buri ikindi uri amugore nubwo mwatandukanye yo jambo yambwiye uzaba inshuti nuza mugira urwango yabwa na rwango mugirira ni ugomba kuba inshuti wenda mushaka no kutabana ariko yuke ko araguhekeye agufite umwana nibyo pe waramuhuzwe ni uburenganzira bwawe kandi hazajya umuntu guhatiriza ibintu bitakurimo ni wowe uzi uko mwabanye ni wowe uzi imvune abagiriye mu rushako ikintu ugomba kuzakora rero uzaba inshuti ye basi kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo tube inshuti z'abanzi bacu uzaba inshuti ye n'inshuti nawe bizatuma none umwana ubasha kumwegera cyane ujye umuntu abirushijeho azana kuvuga nabi kumwana n'uyu mara kuba inshuti ye ibyo bintu bizagufasha ibaze nageze igisenyi saa 4 ariko navuye igisenyi hafi saa 12 n'igice z'umugoroba amanite 10,000 njya muri gare ndavuga ni modoka ndayibuze n'ubu ngubu sinza ambwiye ati oya ndavuga ati rero unaka kubwo kazi ukarara hano ariko umugabo wanjye nge namugize inshuti twaratandukanye abantu bataza kuvuga ngo hari umugabo warayi wanjye ambwiye ati ahubwo ngiye kukubwira ngiye gushakira ahantu hari rogi unyikwishyurire ugende urarema yashyize nk'umuntu 5 mba mbonye imodoka yari zamutse igiye i Kigali ndakubwira agashya kambayeho Imana ikora ibintu byo ibikora ibintu byinshi none ubwo ngubwo turi gisenyi ndavuga rero mbonye imodoka izamutse niba wagiye kunyishyura rogi byihora amafaranga yagumane njyewe mbonye imodoka inzamukana none ubwo twica imodoka kumbe umuntu ugiye kudutwara inyuma turimo turi 3 nawe ariko undi muntu ari kumwe banyunzaga ko twe ntabwo tubizi ariko nkanjye nda nk'umuntu wabashije kwicara mu modoka cyangwa washije kwicara gato nkabasha gutwara gato ndasinagiye muri etowe kore hari ukuntu kandagira umuntu ukumva ko umuntu atazimo ukabona ko umuntu afite ikibazo kandi umuntu amwishye hatu modoka twaje tudutota tuvatiri twaje ko tu automatique none tuhenze tugeza turenza ahantu bita ku nyundo nese mbona ko umuntu yanyoye nyine nabonaga naye nice kandi rwepfu nkajya muri kwibona nkabona n'umufite ikibazo ngo gushaka gusinzira nabwo ni boss agara nkubwira ndabwira ni boss ko mbona urushye waretse tukaviramo hano tugishakira indi modoka nabonaga ko ari butugongeshe muri mihanda y'i Musanze kandi cama makamyo ni namwe bikobe ama ngo umva ngo nasinze ngo mfite ibitotsi noneho umuntu ukatire kumwe yavugaga naye nabimwongera mwa ngo azi gutwara ndabwira ni uyu muntu azi gutwara ka gutwara uwo muntu nka kudutwara kombi nawe yambeshyaga ariko n'umugore we yambeshyaga tuvuga se arambwira ati noneho umuntu uzi gutwara naza twa ni modoka n'automatique tugende amahinga rwanda ndabaga ni none se njewe ndabaga ni njewe nubwa mbere naba ngiye mu muhanda gutya apana yo muri karitsi mu muhanda irimo imodoka nkatwara ndabaga ni kandi nta pirime mfite none se ubwo nkubara mu tsa tugonze cyangwa se nka polisi kamagarika atari mi pingu nkaba mfungiye ubusa ndavuga ni rero nanone ahantu turi ni habi na modoka bimaze kuba saa 2 z'ijo nta modoka twabona uzi cyo nakoze namushyize ku ruhande nyine nice kuri vora nubwa mbere nemfashe ku modoka nese nibuka akantu kamwe buriya abantu buriya ngiye nago njya mfusha amahirwe ubusa buriya na game ushaka kureba game y'imodoka babatwara nese nibuka kuri game yuko mita nese nibuka ndavuga ni ku modoka kandi ibintu mvuga abantu ushaka kugira ngo ndababeshye ngiye nese mvuge ni automatique kuko yarayijimije ndavuga ati ndakandagira feri ndacana nabanje nkandagira feri ndacana
murama feriyamu kira muri drive ndagira kare ko mbanze ko murari gutoneka ubura uwo mushoferi uva yabaye incuti yanjye zikunze gutwara twara twa tugira Musanze ngo gutkomeze Kigali twageze Nyabugogo ahinyo twa yako nange ubwurumva 44 yirenzaga si 44 yirenzaga twaragiye nta nuko se geze duhagarika abari kumwe n'Imana kandi twajyagana tugasanga abantu bazimihanda y'igisenyi nijo babashyizemo ibyuma nwasha kubikatira nkagenda urumva mfite confidence umva nashatse kunyara nk'incuro nka 30 kubera ubwo nica na 30 nkajya kunyara zikabo ngarutse no kumugore wanje gura nagiye ngo umugore wanje ndabwene ni rero mbabarira ndabwaga ati ndashaka ko dusubirana ngo ngewe ngo reka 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 kumwe naye mubwiye ko ngo mu mama wanganirije anga tuza nfitiye ndabwaga ngo ngewe rero ndashaka ko tubi incuti basi nubwo twatandukanye ngariko nuzuje mbwa ngo dusubirane kuko numva ko yego nese mbona yuko nese mbona yuko nyine we aracyanekereza nka kera urumva nyine nacyamfata nk'umunyonzi umuntu ukiriritse dore ko naho mbatahaze niyo yaje Kigali muri famiye zabo ngwenda kamwe ngo turi hano nkajya kuri umwana wanjye umwana ushaka kumufata nkagenda nkamutera tukajya mu rugo uko urumva famiye yabo hari famiye yabo duturanye bananco buri munsi ari no mwamenyeneye yego bananco buri munsi ubwo nkamufata umwana akarengana mu rugo ariko ni yahagera urumva ariko urumva ngiye nani nubatse mikino uvuga ati kama inshuti maze iminsi mwihamagarijwe si ukugira ngo dusubirane kujya mu bishuti kuko simbishaka nanjye abantu babyumve yaguhondana no abantu ariko ngiye inama ngo dusubirane bwose nangira inama nziza ariko oya oya kugiti cyane ntabwo bishoboka niki ugitinya wumva ubuti ndamutse subenye nawe barumva atarahindutse barumva ikishi nka kiyiri iki kirimo nanone niko mba numva nase niba umuntu n'umuntu umubwiye niba umuntu akubwiye ngo nabonye ikiganiro cy'empfu ngo ngugize ngo ni kuri BBC kusubye umuntu nase mbaga niba se nakubeshyeye nabwo ni nzagwamagara mu kiganiro ngo usibye kubamagara no mu kiganiro ni njye urabizi kutamamagara ngo ngwita nanjye nabwo njye mpamagara ngo ngwita ntibibaho urumva ni message ni message rwose uye baye dessus reka byite gutyo yatengushwe no kubona yarashatswe n'umuntu nkawe mbese muri make ahubwo abafite amatsiko kumenya ngo nkundana nande ibyo nabo bifite amatsiko kubera iki kuko kigukunda se musaza we afite abonye n'amaje ni ufite urarwaye ushobora kufite ikibazo abantu bazakuvuze mu mutwe ni gute nabwiye nti ntabwo uri umugore mwiza mubi kubera icyo udatunga telefone ya WhatsApp abandi bana kubwa baba kuri za Instagram baba kuri za TikTok kubera iki Facebook kubera iki ngo buri wese ngo none subureka nkubaza ni uko yansubije usibye kuba kubona kujya kuma Facebook kuma Instagram ni Facebook cyangwa Instagram ya Ange Kagame urayizi murayize ntoya ndabona ko nabo uribo ngubwiye ni iki niko yasambwiye ndabugira ni ngiye rero buri wese afite uko abaye ubu ntara abantu benshi badakoresha ibyo bintu murumva ni ngiye kwa ko ngiye babona nta kamaro kabyo ndabuga ni iyo nibura iyo bimbwira gutyo urumva niko nabwiye ni imitekerereze yawe ari myiza ni umbwiye neza ariko iyo umbwiye gutyo ubasha gutekereza umuntu ukabasha kumenya yuko umuntu aba umwana agakura akaba umuntu mukuru nibyamfasha nushatse kuvuga ntabwo ni iyo uza kumwe namwe ni nase mubwirije ijambo rimwe ndabwira ni ngiye gukira gutyo yego nase mubwira ni ngiye gukira wanya ngiye gukira ariko ngiye gukira ndabwira ngiye gukira ndaboneka ariko murasi nzakwirataho sinzakwirataho ya ngo genda ukire ngo wikize yego ngo uzakize n'umwana wawe ntabwo bishoboka mbese iyo abona ko bifo byava ko arakompitse namaje ikintu kimushimisha urumva ni cyo cyushimisha ni igiki mu buzima bwawe barange sinyize nase mbonako akemera cyane nange sinyize hari umuntu usikaje umuntu avuga ibintu urugo rwe ntabwo rwa mutromatije narwo nkuko nawe wabaye traumatize kubera urugo we ntabwo rwa mutromatije wapi nta kibazo kuko nundi arambwiye ngo kandi arambwiye ngo yambwiye ngo ngakobonye ukuntu nsigaye nsa kuko duhura nagiye kureba umwana mbona nyine mbona asa neza ibyibushya ameze neza ndabwira ni iyi urasa neza pe ndabwira niga nanjye none se niba uko washakaga kunkugira nta kuntu ari meze nabasha kukugira mbese ngo ngo iyi kanzu wambaye wayiguze angahe ngo 60 none se uko nkubaze niba wayiguze 60 nakubwira kanzu ya 60 uba mu nzu ya 30 cyangwa mu nzu ya veni ndabwira ni nibura
uba bamutwa mu nzu ya Vene wenda wenda nakigogora nka 15 kandi nabona akakugurira kubera ari nk'ubukwe tuzatakwa ngo zayo ndugaragara neza nabe rya buri gihe mubwiza ukuri none we yanga umuntu umubwiza ukuri nabwo ni nge nago zabona nakubeye nsuza bona nakubeye ngaha ngo sawa ngo ndabizi mu mitsi imbere ngo rabawuri indege bagiye ndabgani humura ubwo humura nzayurira cyakoze disino cana igihe umugisha nabonye abantu bagiye hari mama wansengiye numva umva birakoretse yarambwiye ngo ndi kukubona ngo ku kibuga cy'indege ngo ujyane ururabo yamwe ngo ndi kukubona ujyane ururabo kwasaje yamatsaje kunsengera ntabwo njyana ururabo hehese ese ngiye gupfa kwijyana kwirinda se ko ntabwo ibyo natekerezaga nabwo se kuri ya poti na njyayo hari abashuti banjye bagiye gufata inshuti zabo si byo cyangwa se najyaga njyayo hari nk'ikipe cyangwa muha abahanzi baje ngiye kwirebera ngo ndi kubona ku kibuga cy'indege ujyana ururabo ndabona nesi mama ibintu ati njyewe ndaguhanuriye ntabwo ndi kugusaba ituro abandi bavuga ngo ohereza ituro kandi mama wansengeye ni umurundi yego ni umurundi yego ni njyewe ntibidatinze uzabibona mbaga ni he nsaba ubwo reka ntegereze nzabona wenda umusheri reka nese amubwira nyine abantu bagiye bansengera benshi ariko hari uwamamagaye arambwira ngo ndashaka kugura pasiporo ndabwira nese kubera iki ambwira ngo wowe ugomba kuba ufite perime pasiporo ntugomba kuba ufite irangamuntu perime pasiporo njyewe ibintu byanjye birimo imana wumve ngo uziko ubu tuvugana mvuye kuri imigarasiyo tuvuganye ngo ariho vuba mvuye kuri imigarasiyo ubu irangamuntu yanjye ibaho izina rimwe iri rimwe paul rwigira gusa noneho amabirete yanjye ariho paul rwigira uri kumva icyo kintu ugumva muri rebu harimo paul rwigira paul ariko mu irangamuntu abantu bazi iby'irangamuntu agiye amarangamuntu menshi agiye asohoka ariho amazina rimwe rwigira igisi none hari umuntu ambwiye ngo ntabwo pasiporo uzabona ari izina rimwe bizagusaba kutsura kuri nde bakaguha irangamuntu njyewe rero ibintu byanjye bibamo imana kandi iyo imana iri mu bintu byawe birikora ugira ahantu witambutsa uzi ko ngiyeyo bakambwira ngo sinzi ukuntu byagenze mama nabwiye ati bambwiye ngo kuwa mbere nzajyeyo ngiye gusobanura impamvu nafite irangamuntu impamvu izina ryanjye ari rimwe ku irangamuntu ku bw'amahirwe nsanga mama afite irangamuntu ya kera yacikaguritse ya kera rero mama afite irangamuntu ubungubu eshatu hari irangamuntu ya kera yabaga iriho hutu tutsi zimwe z'icyatsi arayifite kandi zabaga zirimo amazina y'abana noneho yarayandikishije harimo izina rimwe rwigira ryonyine noneho amereza n'indi za cyane nyine batuma gufata ubutegetsi ariko izindi zitaraza zindi z'icyatsi nazo z'icyatsi noneho harimo rwigira hakaba harimo n'imyaka ngiye noneho nagiye kuri migasambwa ngo nibura icyemezo cya batisimu kiriho amazina yawe ndabagana ngewe sinabatijwe kandi kubatizwa si itegeko sinajya ibatizwa muri katolika ngo ke dushaka ikintu kiriho amazina yawe yose nibura mbere ya 2008 mbere ya 2008 utwo tunyenyeri twitwaje mpita mbatereka imbere bise buruca abana sibavuga ati do ngaya basaba ngo ugende bagufotore nta n'ibintu byinshi basa bambaza abe byinshi ubwo basa bamfata bavuga ngo pasiporo zaza ubwo nusubiye inyuma kuri uwo muntu wa pasiporo nabwo nusubiye ndagura pasiporo ahubwo ayo mafaranga yasa nyohereza 100,000 urumva ntabwo yanyoherereje ahubwo yarambwiye ngo nuwambwiye ngo nshake pasiporo ndabwira ni mfasha aya mafaranga mfasha unere inkunga ngure pasiporo ntabwo ngo nubwo ngenzi agufasha mu bindi wowe ushaka pasiporo nubona uzambwiye ngo ngena ayibonye sinagufasha byose nari ndashaka kureba imbaraga zawe ndabwira se umuntu niba yarabonye ikiganiro cyanjye ari ufite ubushobozi bwo kanagura pasiporo hari umumama uba mu bufaransa nawe twavuganaga mu kanya ariko sinamuvuga ko nigeze amuburenganzira nahise amubwira ati ndashaka kumfasha ngufashe iki ndashaka kumfasha nkabona pasiporo kuko hari umuntu uri kunyakuri muri amerika gutya na gutya yambwira ati rero nandi urivugira ubusa ku musozi ubu none ahangaha nohereje abantu benshi muri afurika amafaranga
kuko mafite abantu benshi mfasha atahubwo wowe shaka umuntu yagoza none ngiyewe ku itariki niyi mukanye nimwe nzabona yaguhaye mita nyaguza umuntu umuntu hari abantu nyine ari umuntu yatse ari umuntu ambwiye ngo hari umuntu uguriza abana amafaranga ngo ngozamwungukira vene none umushoti wange ngiye namugatiwe yamugurize ngiye n'umuntu wa mwana wange abonye amahirwe naye atamucika ambwa ati izo nyungu bakwaka nzazi kurengerezaho nsoje amafaranga uwo muntu abaramaye umuntu ambwa ati rodira yanyuherereje aramwe atoki niba yakuherereje ntacyo ngiyewe nzaya guhuya musubize cyo kibakira kimutse none anaje ndamudata yakoyambwiye ngo bibe byiza wazaza hano ufite perime taga perime kabari sawa ati uko ushobora gutona akazi ukabona nakamodoka ukitwara ati nushaka ati hano muri ameka benshi bagendera kuri automatique ati si ngombwa ngo uzaza kuri Emmanuel shaka automatique uko hano umuntu utwaye imodoka ya Emmanuel aba ni bake cyane ati ni bikamyo automatique abantu banago bakundi ibintu bavuna ati ushake atango mu Rwanda bera ndabuga nibyo premier za automatique barazitanga bije kuza batangiye gukora byatangiye yego byatangiye ngo gashake ati nushake ushake ni ikamyo automatique ati biraboneka ndabuga ni okay ngiye kubijyamo mbigerageze ngo bigerageze iyo premier uyishake ibone ubu nsigaje ikintu kimwe provisoire iyo nzajya gukora ejo ndi narendikishije nzajya gukora ejo utabona na provisoire provisoire narakoze irarangira yararangiye nari narakoze ararangiye Nana nageza mota 19. Yeah. Narabuze rimwe. Ubu tegereje kugera rero muri status. Ngomba kujya ariko mfite umuntu. Ehe. Ngomba gushaka umugore. Eh. Agenda. Abagore se ko bahari banyitari. Poro. Eh. Bari banwara. Niba gutwara. Ni banwara. Bakudutwara. Ni bande dore nigende. Eh. Arambugishije turi kwitra brague. Ehe. Ndabaganira rero nunza na muri Amerika ariko afite umugabo twa tumu twitira burahaga ndabaganira nuzajye nkubita yego yewe ntambwa tanga nta muntu ugiye kubita undi nta muntu ugiye kubita undi ati yego akusha kugukora indi hohoto atahubwo yenda ngiye nshora kukuzana ntitwaje kuko nakuzanye kandi kora ko mbanze n'abantu benshi ntabyitwaza najya nkutoteza nkabwira ati ntacyo maze ubinga wenda ni ibyangombwa yarabifatiriye ati ibyo bibaho nariko ngiyewe nari ngi kuzanye naga ibyo nabigukorera ati nange umugabo umugabo wanje tumanye imyaka ibiri nitwakunye tutaziranye ndamwereza ajya gufata irembo ati ati ubu ngubu rwose ati turabana ni naje mu Rwanda dukora ubuka ati none wowe ati we ari hasi yawe ati nani inkwano yarafite nibwo byabaye bya bintu ubuntu buziturwa yego eh byabaye ubuntu bizuti nuvuga ngo nge narikoye nge urumva nari ko ngira nzi cyo nshaka ngira nyene uyu mugabo nubundi si nkwano nubundi ko byo njye kugarukira ni yego wenda nitwishe umuco ariko se umuntu atafite ubwo bushobozi ngiye mbufite why not ni kandi ubu ngurika nzi nkohereza foto akiri mu Rwanda nahanga urebe uko nameze mbona yabaye bogari aratwara yamuje nawe rero ni inshuti nungutse zaho ngaho ati mwana ati unuge kibazo tugize imana ukabona nk'umugore ukozana hano ati rano ndabona icyo cyane ufite Nawe kunusa cyata kiyaga ati wowe wata ati njye none reba nubwo mfite niba kuno mu Rwanda nimeze dukora ubukwe ni kandi dirashize imyaka ibiri nari kongo meze neza ni nageza ngaho mugura ati mfasha nshaka akazi numfite akazi ndabwo sokora kae kazi uko rero nagukona akora nkabona nti nkameye yego ngo reka nkubwize ukuri ni njye ngora akazi kare gaciritse kare asi umugore wanjye nuko rakae kazi ni njye ndu steward njye nuza amasahani muri restaurant yego ndabwiye mbanabyo ndamugani eh nubusa kazi nguza amafaranga mpembwa ngo nibanga sinabikubwira nariko ni nge nshora kuza aho ngaho muri quartier wanyu ni nkahemba abantu benshi cyane arambwira ati akaza ngaho ngora rwose ati ariko ku mugore wanjye akorana muri office nariko nago arebera ngo nuza amasahani ni kandi aka kazi iyo nkavuyemo ni nkakora amasaha atanu nawe usha kugira imanuka itubona umugore rero wa fresh akakujyana bamvugishije se komare yabavugishe bada biri seriye se uri se dushaka umugore kujya none nge impamvu ibintu nabigeze seriye nza hano naga byo naje ushaka ntaga byo nashaka ganza ari kuri ikigano bwa mbere ahubwo abantu bagiye bamamaga mwe ngo abonye umugore mu diaspora ngo ni umugore mu diaspora ndavuga nako nge nubwo abatari mu diaspora fako ari umugore ndavuga nubwo yabiye yiberezanya biho cyopfa ko ari umugore niko navuze niwe nda ntago nfite gondo kujya mu rukundo naze mvuga ati sundi wa mugani kuko nge nangaga kujya mu nkundo kubera impamvu imwe nge nuvuga ko nanavuga gatundi se ni gute nereta kandi nyenye nge ngara ngo vuga se nk'ubwo umukobwa tugiye mu rukundo nikangombwa kambaza ngo mfite iki navuga ko mfite iki nta kazi mfite
cyakoze wenda ngiye gutya gutya meze nago mu kwezi nshora kubura ibihumbi 100 wenda nshora kwinjiza yego sinshora kubibura urumva ariko se nkungu ngavuga tumuko none se niba nijeje 100 nyenera nyenera kwita kuri umwana wanje kuko ari ga kuko ngo ngomba kumwitaho byanze kunze ntago ngomba kureba iwabo n'inchingano nizanje niba nibura ngomba koreza wenda 15 wati mu mugurira amata urumva mu gura gaki ugomba nakuritse ntanje nkishyura inzu ntanje nakotonde tu depense kandi niba jane buri kundeba ubwo ubushize mva hano nyeka ko umuntu ikomba niba arabonye ikigano cyamba kare n'ikinge cyatabona ko nisura biratandukanye byarahindutse nyese umuntu amenye ikigano nakoze cy'ubushize cyari ikigano cy'amarira yego reka arabantu arabantu tugura kamwe ngo zana ku mafaranga nkavuga se narabibye ngoza ku mafaranga nabwe ni ukuri ko imana namwe ko imana amafaranga nabonye cyakoze nda ntagunje kugaya sindingaye amafaranga narabonye ariko ni yarenga 150,000 ariko narabonye ariko nayo ni umugisha kuri nge ni nka 150,000 kuko nge ikintu kije narenze ko ndi bukibona urumva mba mbona ko ari umugisha bamuna ko ari umugisha urumva ntagwa nk'urugero hari umushitanye we tugunda kwiganirira yitwa mugabo wenda muvuga ari mu bubirigi amazi n'igihe avuye inaha we turavugana buri munsi turavugana ariko akankurugero we ntabwo aranyeza amafaranga sibyo ko ntajya ntana ya mwaka haramamagara ngiye ma numva ko umuntu amafaranga ni umuntu ushatse kubushake ngiye nago umuntu amamagara harabona bona nimero izansongo please 3-4 agatajya kureba code of country ihaza please 1 akavuga ati America akavuga ati kanze ntanya mwaka amafaranga sha ndakeka cyo kigano ari bukirebe umuntu w'umudiaspora barandikira ari benshi umuntu w'umudiaspora ntatse amafaranga avuga ati ngiye warayanyatse gutya nta muntu yigeze ngira akamafaranga yego kintu wamamagara gato kigana bira ngo wenda akanibagirwa katamwe ngo gakoze ko nibagiye kukugura gasoda 1 ndabona ni akaba akanyoreje nta muntu yigeze mvuga ati none se wane komeza gutya ngo muririre nta muntu yigeze ndirira kubera ko ngiye we n'ubupfura buke oya n'ubupfura buke ya gusa ushobora gusaba ikintu udafite ariko ukagiye undi buryo ugisabamo ngo ngiye nivugiye ko nkeneye ibikoresho sasa hankunga umugabo sanjye akamenya nambwiye ati ujya gusengera kwa Minyone kutuzakura umugisha njya njyayo n'ejo navuyeyo umunsi wa mbere njyayo kabyeri sora karetse kwa Minyone ko batanywa byeri ntabwo banywa byeri erega njya njye kangubwiza ukuri kuzuye njyewe kunywa byeri abantu babyumve njyewe sinywa byeri nk'umuntu uyishaka nk'umuvuga ngo njye mu kabari kunywa byeri impamvu mvuga kunywa inzoga ni ukugira ngo atazagiye umuntu mbona wenda ndi kuyinywa agatavuga ati ko yirobetse ari umurokore njye naravuze ni nshobora kuyinywa ndi nko mu bukwe ariko njyewe sindajya mu kabari ngo ngiye kugura ntabwo urarikira inzoga hari n'umumama hari uwamamagaye ejo bundi hari umukobwa wamamagaye ejo ndi turi kwiganira uba muri Amerika none amamagara n'ejo kwanza n'ejo ni ku munsi wo ku cyumweru amamagaye amamagara yumva ndahantu mu miziki kandi koko ndandana mu kabare ndo ko nabashuti banje babanyamakuru amunyamakuru navuze twa samugakire nari ndi muntu avuze mu kiganiro twa arino yari yaje kunsa avuga ati muze njye kwasengerera njye kubagura akanyama amamaga ndi mu kabare ngo ha bango wagiye ngo nenge kugura gafantaloni mu kabare ndamubwire ni si turi kuvugana video call ni metankira mitanirwa ni do ni singiye si mirinda ndi kwinywera ni singiye ni do ni drabandi do mitamuzuminga abandi singara mayoga ndabwire se ubu nari nzi kuri bo mamagare nose suma magenga ngata ngufata iyi hanaba sekunda ciyemo iyi nose imi ndamvye kwitoragura atabaga nshanu ziko kuri seri ndabaga ni no ngiye mpamvu navuze ko nk'inzoga nuko ntarakizwa kandi koko ze ndabatizwa mu mazi menshi sindakizwa ndi umunyabyaha sibyo kandi koko ndi umunyabyaha sindakira Kristo Yesu umwami n'umukiza wanjye mama naze ni mbinga inzoga nuko kugira ngo umuntu atajya wenda n'umuntu ifite agatancereta akavuga ati narambo narabeshye kandi koko nibyo kandi koko nshobora kugira ngo nkaba nayinywa bita na situation yaho anundimo urumva ariko nimara gukiza nka Kristo nkacya Kristo Yesu umwami n'ikiza wanjye iyo nzoga nawe nzaba nyihure nayo yego kwakira Kristo Yesu umwami n'ikiza wawe ni mu mutima mbere na mbere cyane ni mu mutima wanza kukikuramo mbere yo kujya mu mazi menshi ariko ubu ngubu se niba maze nk'amezi atatu nanywa inzoga sumva naraziretse mbese po ndashaka kubaza ikintu kimwe mu mutima cyafite ubwoba bw'abagore oya ntabwo ufite ubwoko ahubwo ngiye kumva ko umugore akakudeha oya ariko cyagenze hano ntaye mbifite naraga numva umugore tuzabana nyine tuzajya dushwana nyine nesipetingaga yuko adashobora kunkubita adashobora no kurerwa urushyi
ariko ndakajya abanyine akajya mbira nabi ashobora rero gukena n'indwara mbi gukena n'indwara buru mukena tekereza nabi na mukena tekereza neza nuko kimusazi sinzi muyigeze kutubwira ko umukene agenda yivugisha ashaka ko adafite ibibazo byinshi cyane akibazo kimwe yifitiye tikamutesha umukinzu kandi wunza afite n'urya ko kinzu agenda yivugisha gukena gukena nabanye gukena bwa bavanga gusingeso gukena singeso pe ariko gukena harije sometime bira nk'icya ngiye guko numvaga mwatise nk'umuntu nk'umuntu nk'ungo ndanye umukobwa afite amafaranga kandi yakomeza kujya ibyo nabimbwira ariko byaje kugeraho umugabo nimavu nakubwiye cyaki cyakigo nakoze buri namaze kubona ko nari nyene yabantu nari nyene yabantu kumuriza baramamagaye ari ndi mu w'imasaka nayo amagati nagira ibibazo nk'ibyawe ariko ngiye ngwino dure tuganire turahura turaganira turasangira arambwira ngo nambwa ati ngiye rero ntinywera gahiye twicara ahantu arambwira ati wenda aze kwandika muri comment ngiye sindi kwitaka arambwira ati nabonye uvuga abakigano uvuga ko unywa gahiye akicyo ushaka abona natse fanta ya koka ahubwo ati nta kibazo ngiye yisanzuraho wewe niba ushaka ko kunywa gahiye we bakaguye ndavuga ngo ngewe ntabwo ndi wa muntu uvuga ngo ngiye mu kabari kunywa inzoga ndavuga ngewe ko navuze ko nywa inzoga kwa ko nyine ndi umunyabyaha ndacumura ndavuga ngo sindi intungane umunyabyaha kuko iyo ndenzi nayo nambwe byinshi ushobora guhita ncumura ni rero niyo mpamvu nivuze kuriya ni uko ndi umunyabyaha rero ntabwo nkunda inzoga si nkunda inzoga biramutangaza biramutangaza avuga ati guhera umunsi wa inshuti yanjye atuye inshuti yanjye ati ndabona inzu kunywa inzoga ati uzi ko nanabikora sindi kukujya kukugerageza niho yaha nirumva rero n'ugerageje uraswase nturaswase pe ntabwo nkunda inzoga rwose ni wapi none sibwo urumva hari ukuntu abantu bakunze kwibaza bati se mu by'ukuri umuntu w'umugabo yakubitwaga n'umugore benshi si ukubeshya iki kintu abantu barakibajije no muri comment nayibonye nanjye barabimbwiye ariko erega urugo rwanjye ntabwo rwarambye impamvu natabizi ntabwo rwarambye urumva niba rwarambye akuze ibaze ko umugore twabanye amezi arindwi ariko mu mezi atatu ya nyuma iyo sitori yose niyo mu mezi arindwi mu mezi atatu ya nyuma amezi ane ya nyuma nari meze nk'umuntu ufunzwe imyaka ine imageragera none se ubwo niba nataga nkakubitwa simbona umunezero mu rugo kandi aho mvuye muri stress z'akazi kandi buriya umugabo aruhukira mu rugo iwe kandi agomba kuruhurwa n'abasanze mu rugo cyane n'ibyo asanze buri umusore aruhurwa iyo afite televiziyo niba uruhura ashyategareba televiziyo akaruhuka mwese umugore wanjye yari radiyo cyangwa televiziyo niba ngeze mu rugo rero nagombaga guhita nkora iki nagombaga guhita umugore runduhura byo nakubwira gato nuba aracyamamagara abantu dore ni umuntu umpamagaye dore ntabwo ari nimero ariko mbwira ngo ufate wumve wahita wumva yatavuga ati nabonye ikiganiro cyawe ndi kukwihanganisha none se mbwira ndikwibaza mu by'ukuri abantu bavuze ati harimo ibikabyo ntabwo umugore agukubitaga kugeza aho ugira turoma ariko ababizi barabizi kubera ko ubundi abantu babayeza abantu twari dutoranye za kagugu nibo babizi bamwe na bamwe babizi bo muri famiye nibo babizi ariko ntabwo babyemeye ngo riporo poro urabeshya ko nyine bakunda kunyita riri poro niko nyine bakunda kunyita ngo riri poro wowe urabeshya ngo umugore ngo uri umutekamutwe shaka byarambaje akantu karambabaje ndetse ikintu cyose nkora ku bw'amahirwe natagabaga none se nkatamfata amafoto ntabwo ati ariko murabizi ko mfite umwana murabizi ngo tubizi ko ufite umwana ugiye unamupostinga kuri sitati ntibese umwana amubwiye ku giti ntabwo ntabwo mwabanye nkatabwira ati none se mwana usibye ko umpamagaye ubu ngubu njye nawe tumaze igihe kingana iki tutavugana cyangwa tutabonana nabwo nimero yanjye ariyo wagiraga kujya sikuye kwa gerade hari abantu benshi twari twarabonanye bakonemange kwa gerade none se niba ukonemange kwa gerade niba njye nawe duherukana 2019 ubu amateka iyo mba narapfuye wari kubibwirwa n'iki usibye ko ibonye ubu cyangwa ugira usore ugatumiwe namubwiye ni ngiye kubwirije namubwiye ni ubungubu nabisembwa ni simbi kwifurije ariko aka kanya uramutse ukoze icyaha bakakujyana imageragere hari abantu benshi wabuze ugeze uba tubasanga benshi nabwo ntushaka no kugira usore uri kugenda ku cyakumva ugatuma umuntu ukabaza ibibazo uti se arapfuye kandi ko nyine byambaye nagiye tujya gukingura pasatoje naciye mu mva gutya mbona umuntu nanabitekerezaga ngo narapfuye ndabwira ni rero wibihakana kuko ntabyo uzi ahubwo wowe ibyo uzi bivuge koko
wivuga ngo urandabeshya ndabeshya gute kandi kandi tumaze igihe kinini tutayirukana ndabwa nticyakoze niba muri covid twaraganiraga ibintu kabutabizi aho ngaho ninjye wafite kose kwinshi cyane nishi zazi ko nashatse ko nabinshi baje kunsura hari uwambwiye ngo njyewe hari uwamamagaye urumva arambwira ngo nguziko ngo ibi bintu naranze kubyemera n'uwitwa Majid Black yego amagi yamamagaye ngo njyewe ngo mbere ko nkwamagana ihamagare ya Angres yego niyo sambwira ati iyi ntibyarabaye urumva abenshi none abantu mu bahanzi bajya babona kino kiganiro cyangwa abanyamakuru benshi narakinze imana cyo kiganiro bakibonye nagwiza amamagara yese amagara ya Angres amubaza nibyo ni hambwa ngo mwana kuko Rak nigeze ku mwaka 2020 muri covid arambwa ngo mwana hanjye se ko nameze neza ndakimbabura ndabivuze ariko ashize iminsi ibiri y'amayumba 10 urumva arambwa ati ziko burya nari mbizi mwana ni nuko byagenze ni nuko nibyo cyo gera namaraga n'ubugore ati warahurutse mwana abantu benshi ntabwo babyemera ntabwo abantu benshi bari babizi mbese mu by'ukuri wagize trauma nyibana n'umugore ugira ubana n'umugore wagize trauma mu by'ukuri nabaga nava nk'ahangaha nkabaga nkava nkano Remera ndanya ngiye Nyarutarama nkibaza ukuntu ngeze Nyarutarama ndi kugenda yego ndi kwerekeza Nyarutarama nkibaza ukuntu ngeze Nyarutarama none nkibaza ukuntu nagiye nambuka imihanda nimona abantu babagongiye ku muhanda nibuka ngo ngura muri n'indangara nibwo nese mbibona niyo mpamvu navuze ngo gusara ni ibintu byoroshye uzabona banutse n'ubwo mu muryango kandi udafite icyo bamariye baranutse ubu bagiye kujya abanama ngo mvuze ko ntacyo bamariye ntacyo bamariye kuko buriya kangwa izo kore sibyo ngiye buriya niyo mpamvu mu buzima bwanjye unutse ndigendera narabivuze rwose umbwiye ngo ndimbwa ndigendera kuko simba ndi bubimbwa buriya uramutse ugize umufamiliye akabyara abana ntubamenye abana be ntibakuzi nawe ubwawe ntubazi njyewe uwo muntu andutira umucuruzi wo kuri butike nyina nkikopeshaho sibyo anduta n'umuntu wo muri icyo gipangu umenya ubuzima bwanjye bwa buri munsi hariho amabuye ngo nabuze ubuzima bwo muri famiye mama baramuhamagaye bamutesha umutwe akabwa noneho ngeze ikintu cyo cyambabaje mama arabwiye ngo ariko ko muri kubimbwira ntamuhamagaye uzi ko nawe n'umwe yigeze bamagara ahubwo bari cyaga bakabwa mama wanjye na mukuru wanjye yego uzi ko njye nawe yigeze bamagara kandi abo bavandimwe na mama ntabwo yigeze bagira ikibazo nkujya nta kibazo bagizeho uwakigize ni mukuru wanjye umwe navuze wakoze ubukwe nabwiye ati ko kandi nyewe afite ukuntu nyine urumva ari nkari nka titre afite mu murenge wacu barabibonye nyine urumva ari nk'ubuzima mba naravuze wenda bo batazi urumva batavuga ati burya bari muri buriya buzima nyine ariko nabwo ni ko ni ubuzima ni sitarago nabwo ni mwana niba uzi ukuntu twabayeho koko urumva ibyo bintu byakubabaza koko nabwo ni wenda aka kanya hari aho ugeze ariko nanjye hari nkeneye kuva nkagera nabwo nahise mubwira ati nahise muvande reka nkubwize ukuri twari kumuvugaho cyane ibyo wenda afite n'uburenganzira bwawe afite uburenganzira ariko yarabyumvishe ariko utambwira ati ntacyo nyine wewe gukora ibiganiro ni byiza ati wenda nkanjye mafite ukuntu mbayeho babanzi nk'ikapo ndabwira ni nabi byarabaye ariko nari umwana ati naribi ati wakubura nanjye ibintu wavuze birangiye umuvandimwe burya arakumva yarabyumvishe yarabwira ati buriya nkanjye ibintu wavuze nkabyibuka nanabyibagiwe ariko twanyibukije ahubwo mama wanjye yarambwiye ati ati mwana wa tiba ibintu byose wabyibukaga mama we bamamaga kuko ati abantu muri famiye ati tiba ibintu umwana wawe yavuze bati mumuhamagare ku kimwe ko mamaga nuri bwitara ni mumuhamagare yego no sipo nengoje ikibazo kivuga ngo mu by'ukuri wabaye traumatize ku ruhe rwego ku buryo uvuga uti ngiye ari igihe najyaga nyaruta nkagirayo ntazi ngo nakize gute nambutse imyanda gute nambutse niba byibuka neza nibyo ngiye gusobanura niba byibuka neza mu kiganiro gishize naravuze ngo gusara ni akantu toto ukora gutya kuko niba niba navuga nkangangwa nagiye nka Nyarutarama ndi kugenda nkibaza ukuntu mageze urumva ukaba wanayoba ugiraza ukuntu mageze urumva icyo gihe kandi buriya gusara ni ugutekereza ibintu bitakubamo sinzi ukuntu nabivuga wenda abantu abaganga wenda bavurasa barabyumva kuvuga ngo intekerezo zawe uba witekereza ibindi bintu
bitandukanye n'iby'umuntu muzima nyine atekereza kugisha gutekereza ukareba nk'imodoka kumva wayiteribuye niba arusha kuvanuka kagenda kanyanya utarama wenda n'urugero uri gutekereza ibindi bintu urumva icyo gihe impamvu navuze ngo gusara n'akantu toto urumva nge impamvu nayo traumatize urumva nibazaga ibintu iyo nabaga ngiye nkugutaha nabaga nize ko ndibora ari hanze n'ugatekereza ikintu ngiye kujya mu rugo nkarara hanze akose mu gukuri ibyo ni byo waraga hanze kugiye ko nyiri urugo kwibaraza mutwara se barambiye yarambiye ngo ngo mwana ngo ko gine nzika dada ni sinzika nari kurabyibuka ndabyo ngo ndabyibuka mwana ndabyibuka sinisimbyibuka se ari nakana navuze hari n'intware n'umunsi yigeze kunyima ibiryo ako kora nanze ukavuga sinzi ikintu kanciyo madam yatetse rwose ntabyo ukora ntabyurya ari wowe wahashye yari ngo nabyurya ngo nabyurya urukoze iki yambiye yambiye ngo byatutse ambwiye ngo ngarashaka kurya inyama ngo nimwereza amafaranga ngo n'amafaranga mfite urumva ubwo hari kumwe n'abagore babo arutuntu bibikira ku ruhande abayaziguze ndatambwira ngo ntabyurya ngo arya ibyo utahashye ntabwo mbese ayo mafaranga akoresheje ibyo byose ni njye waguhaye none niba ntaragwaye wayakuye ko ntakazi ugira wayakuye urumva nibwo nanciye inyuma agata ndeba akanzamuka ako kantu niko kabi uzi kugira ngo umugore akore gutya kureba ngo akuzamureho njyewe nahitaga nseka nkabona ari umurimo wo kwirya ahita avuga ngo ngo uri kubiseka kandi kuko ntabwo wariye warya uko muri seriye nahitaga nigira hari umumama bita twatanye utaga mama Diane yatekaga ibirayi mu mavuta nahise nkatangira kwirira ibirayi kwa mama Diane ubwo ntabwo mucaga inyuma ntabwo nigeze mbikora niba nanabikoze imana izamara n'iteka ntabwo nigeze mbikora si n'abantu bavuze ati ngo ntabwo wigeze ubikora ntabyo nigeze ngerageza urumva kandi buriya umugabo buriya umugabo ashobora gucikwa akabikora ntabivuge urumva kandi reka ko nanabivuze aha ngaha n'ubundi twatandukanye ntiyanera ibuye sindi kwigira mwiza ariko ntabyo nigeze nkora ntabyo wigeze ukora kuki se utabikoze ngo ujye gushaka umunezero hanze mu gihe wari uri muri gereza reka mubwire nk'uko nabivuze ubwo ko waba ushonje wifite ibibazo koko ukagira gahunda zo kujya muri gahunda porogaramu wapipe ni nk'uko nabivuze ni waba ufite ibibazo umugore ukamubwira ngo uhinduke mwaburaye umugore ukamubwira ngo uhindukire biragoye mugiye kwishima pe ariko munda ntakirimo no ntabwo ibyo nabitekerezaga isomo ry'ubuzima wakuyemo byanze kunze ubu byararangiye isomo ry'ubuzima wakuye muri iyo nkuru yawe yose ubwo buzima bwawe bwose ni irihe ni ukwitonda kwitonda niba ugiye gushaka itonde kwitonda ukabanza ukamenya aho mugiye kubana ariko isomo rya mbere ni ijambo rimwe ni ukwihangana utazi kwihangana ntabwo wakubaka ndakuredo aka kava kajya ntiwakubaka kubera ko ibingibi njye navuze wenda hari umuca mu buzima bugoye hari uca mu buzima bugoye hari uwo umugore wenda abwira ibintu nk'ibyo ngibyo ariko wenda umugabo atagukubita ariko wenda umugore wenda ukabona ni umugore ujya amahane ariko ukabona umugore ufite gahunda yo kubaka ajya amahane nibura afite anakora ngeze uko buri nzanye amahane ariko ukora hari icyo winjiza nta kintu byantwara ngewe uri umugore wanjye ukambwira nabi ariko ukora ufite akazi uzi gushaka amafaranga mbwira nk'umugore wifuza byanze kunze birashoboka ejo ndetse wakubona wagiye mu badiyasipora ntambutse urinde ujyayo urinde ukajya muri amerika iyo ngiyo ukajya umuhamagara uti ntubibona se ubu ngubu nageze muri amerika nageze muri canada ntawamenya mbwira nk'umugore wumva waza mu buzima bwe n'umugore wujuje iki ni umugore waba udafite iki wujuje iki waba udafite iki icya mbere ngiye guteta sindira imyaka ndakubwira impamvu ndi kwivuga mbere najyaga ninya abakobwa b'inzobe nyine ariko nasanze ari imyumvire nyine kandi buriya umuntu ariga ngiye gushaka kwanjye sindeba imyaka buriya gushaka si imyaka si byo gushaka si imitungo urumva ngiye numva umuntu ngo ntabwo ureba imyaka aramutse kuruta nta kibazo ufite mirongo itatu n'ibiri byaba ari ufite mirongo ine n'ibiri byaba ari na byiza kurushaho afite mirongo ine n'ibiri byaba ari byiza kurushaho kuri njye byaba ari byiza kurushaho mu bitekerezo byanjye ariko ubwo uzaba ushaka umugore cyangwa uzaba ushaka mama n'umugore byose nabyo byaba ari byiza ushatse umugore akakubera mama wawe ari n'umugore wawe gusa amahirwe wayakura
kuko ariko byo ibintu bivuze kuko ari kabikora yeah uzu umuntu agufata nk'umwana we unibaze ukuntu umuntu yibaho umwana we umwana yabikirara akagenda akagaruka kwa nyina urumva icyo kintu ugomerwe na yakura he mbonye umugore wambera mama akana akaba n'umugore abagabo beshe ko nakunda umera n'umwana abagabo beshe ntibakunda ngo abagore babaruta ya ni imyumvire yabo ariko ngiye nacyo ngiye nacyo yabintwa ngiye ikintu numva umugore ya mu buzima bwanje condition ya mbere nuko abari umuntu ushyamba gaciro nubwo yakumva amagambo ubwe akajija nta amagambo ni wayahunga ni wayihisha kandi abantu ni wabareka kuvuga ari umuntu nyine ushyamba gaciro ibyo nyine birahagije ushyamba gaciro urumva impamvu gushyamba gaciro birukwinje nshobora kwange nta kazi mfite no namafaranga mfite we ayafite kare nibona navuga ati ramu ntagakora reka mutunagaze mugati muteshaga cyo mvuga ati we kucyudakora ashye mucha vuga ati wende mpamva adakora soko abuze imbaraga nuko ndakaza yakabuze ashyira mu gaciro icyo ni kimwe noneho dusoreze kuri kintu niki wumva atagakwiye kuba afite ikintu atagakwiye kuba afite imici imuranga atari myiza simbeza abantu bajya bava ngo singundi umuntu inzoga anywa inzoga ye nta kibintwaye ikintu mva atagakwiye kuba afite iki kibazo ko gikomeye ikintu atagakwiye kuba afite urwango urwango oya ajya amahane nta kibazo amahane wayihanganira amahane hari igihe umuntu ajya amahane ari kamere ariko urwango ntabwo ari kamere urwango ni ikintu umuntu aba yaririmyemo umuntu ashaka kugira amahane hari abantu bavuga ngo ngiye ngiye amahane ariko umuntu akajyamo ariko agira ariko nta rwanga agira ari ibintu birangiriraho atagira urwango ariko amahane nashaka aba yafite yega amahane ni ibintu bizagahita birangira yega nange umugore ngiye aza kuba afite amahane nta kibazo ariko wowe yarafite urwango ikintu umuntu akora umunsi ejo akagisubiramo urwo rabo urwango ariko ushaka kujya amahane y'uyu munsi akarangira ewe akaza akavuga ati mbabara nama niko nitereye ibyo birarangiye ibyo nta kibazo reka nashimira abantu bakubije abantu bamamagaye bafite ubukwe baramamagaye nubwo ari umuntu mutumaze kuvugana mu kanya arambwira ngo mfite ubukwe mu kwa mbere ngo niwe nshaka kuzakaza ngo sevinga nimero yanjye ukamubera MC ni sevinga nimero yanjye yamaje ndashaka kuzambira umutahira ukavuga amazina y'inka ndabagasa uyu muntu se mucangaye mise nivugira mirongo ine atabwo ngo nta kibazo ngo ndagukomfirime ngo kwita avance seven ndabwo ni sose haba ari kare nubwo yambaye nka tanurira indege ariko ufite gahunda koko ariko ni burayi na tera ngo niwe ngo uzaba ugihari ngo igihugu cyose wajyamo ngo ntabwo ukona viza byoroshye ndabona ni natega burayi ndahari nyine bari kunyandikira bandangira akazi hari n'abaye musaba kumwe ngo tuzajya tukurangira akazi ibiraka ntugomba kuza mu mwuga ugafatisha hari n'undi muntu wanyemereye ibikoresho bya kamera ariko yansabye imikoranire ari muri amerika ye ntabwo arabyohereza ariko yambwiye ko bizamwita agatera yamwereka azabyohereza nawe ni umwana mwiza cyane ngo kureka tunasoze ikiganiro cyacu twishimiye kongera kuganira nawe abantu baragukunze bakunze uburyo uvuga ku mate buryo zigaragaza byose ariko njyewe nta komante nigeze mbona mbi nta y'inegative njyewe nawe nabonye narasizomye neza rwose umugabo umugore wihombya umugabo nk'uyu nguyu rwose twibana sha gukora igiserikeri nta mwiza uhetse imana cyakoze wenda nditonda cyangwa nditonda ni ukuri ibyo byiza reka dusoze imana iguhe umugisha ubwo nawe utaha ndongeshe nimero yawe hasi ubwo nk'umudiyasiporo batambutse iyereko none batambutse iyereko ewa ntibakoze cyane mate nta dusoreshe murakoze cyane jera